Philosophe witwa Schopenhauer, Umudage, avuze ati: "Muzika ni umukera w'igitekerezo cya muntu." Igicurangisho kiri icya kera ni inanga bita inanga y'amano, iyi ngiyi, nk'izi za ba Sebatunzi, ba Rujindiri n'abandi. Izo ni inanga za kera. Iyi ndirimbo ngiye kubaririmbira ni Candari. Ati: "Nka Candari, nka rucana mu nkubi, inka icyayi, inka icyahinda, inka irwoga kwa Gashumbi, inka kwa Ngoro umugongo, umugore yagiye kubyaza uwundi. Ngo erega ziravunaguza iminega mu marembo kwa Sezibera." Aho ye wararaye, aho ye wararaye, wararaye nanone, wararaye nanone. Ku gasoro na Mutende, ku gasoro na Mutende, inka zaraharaye, zaciye ibikumba, zahaciye ibikumba. N'ikiruri na Kiganda naho zaraharaye, zahaciye ibikumba. Aziracurira ngacunda, azirasasa nkaryama, azirakubita ibizuru, azikubita ibizinzo, ziravunja imikenge, zikavumbura inkwavu, zaraye inyawera, nk'iyo zeza amahembe, nk'iyo zeza amahembe. Tiyewe kana kajya kurenga inkimbiri na mukinga, uramenye ntuncire amanunga, ntiwandushije kuragira ishyamba. Zirimiye agacinya igice, nyamudendi ya Ruganira, ituma zitaha ya matabaro. Nkunda ko yitahira mu mpeta kandi yaravutse mu ngaju. Intama tica amakuba mu ishyamba, yamukubise hasi impanga irarangira. Yambaza rya ngombe rya nyina, ati: "Nzagutereka intangwa nunkura mu ruhanga rw'intama tica amakuba mu ishyamba." Ari imirya igizwe n'imirya, ubu ni imirya 10, bo ikongera ikagirwa n'uyu musego. Uyu musego utuma iyi mirya yayo idakora ku nanga kugira ngo itajwigira. Noneho hakaza n'aya mano bagenda bakata, bagenda banyuzamo akuma kugira ngo amano agaragare. Hakaza aka kagozi, aka gati karimo akano, niko kaba gafashe iyi migozi yose yose kugira ngo ubone uko uyibanga. Kano aka nako ni agatuma itareguka, idasubira inyuma kugira ngo ireguke. Nyuma iyo umaze gushyiramo amajwi ukagobeka ahandi inyuma kugira ngo bitaza gusubira inyuma. Ngwena amakamba ni muyakamba kambe kambu kahinda rudasukira ubusu impenge byaye mwandahira guhunga. Ati rukuka zikubona rukurugira kigondo data w'umukondo nyanuzi yabihize by'imagamba mpirikanye yabigoga bino bisitari nka mu marembo kwa Sezibera. Aturi n'ingonduri yabikwakwanyuri yabikora mu bishyimbo bya gashamba rindi urivugiye akimitoma nagora wanze kwigira icyanangwe. Urakonya bakwega urabagaraba ya muri bya murando kuranduje wa muranda huri ikibuye nyamudada barahirika ntutembe. Aturi n'inyoga ruzi ya mageragere uroga amagaza amazi kugera mu nda. Ati mbe imisambi ya rwaserera bahamagara nk'umwana ukitaba nk'abagabo. Umwirongi ni uwa kera n'uwa henshi ku isi, kubera ko ni hagati y'ubwoko bw'igiti cyangwa batobora bagakubita ku munwa. Murakoze. Uyu nguyu nsoje ni wa wundi w'inka ugendanyemo na bya bitego nakubwiye birimo ibyo kwahura inka, ibyo kuzishora n'ibyo kuzikura, harimo n'uw'inkera y'abahizi. Uyu nguyu rero nawe wifashisha cya gihe mu mazina y'inka cyangwa se muri poem, mu bisigo, kuko iyo ndimo kuvuza gutya urimo uvugiramo ugomba ari ibintu bisa neza. Bivuze ngo niyo waba ushaka kugira disikuru uvuga ahantu, ushaka kumva udashaka ibintu bigusakuriza, ushaka kumvira akantu ka kirongi, ako ngako niko ukoresha. Ugashobora no kugakoresha wakira abashyitsi muri cya gihe ingoma zimaze gusuka, aho zenda nimba ari bava nka hariya mu kibuga cyo hepfo baza nk'aha ngaha, basanga abantu mu rugo, bakahasanga abantu nyine babakiriza cya gicurangisho nyine gakondo. Kandi nanone mu bicurangisho gakondo urumva nyine igicurangisho cy'umwirongi ni igicurangisho gikuru, ibindi byose byagiye biza bigikurikira. Umuduri no mu wadutse mu Rwanda wamamara mu 1920. Ndese kuri subizamo ndi rusumbanyamugabo ndi igikaka kinyamibwa ndi uw'imfura mukundira ibikino. Ndesha gatekera kanyamushari ishashi y'ishema. Zisazikeze cy'umutazagwa zitambara zigahunga zirashima imbago ziragurira agapfumu zikazaruka ataza gusohoka. Numva rero aka ni akantu ka kera bitaga urunyege. Urunyege bakarucurangisha umuduri, umuduri nawo ukaba ari umuduri wacurangwaga kera kera cyane. Umuntu akawugira akawucuranga akagenda mu bantu aho bateraniye agacuranga bakawushima bati komeza, ndetse ntiwatinyaga no kujya n'ibwami hakomeye, ntibawusubizaga inyuma. Ubwo jyewe mbyiruka nasanze iwacu bawucuranga, nkawutora ngacuranga ari wo buyu umfata ubwo mu bwonko bwanjye nkajya nkucuranga. Aka nako kakitwa irindi zina ryako rikitwa inzebe, bavuga ngo ni inzebe za Mugasa, n'ababandwaga barakisungaga. Ni umuduri igiti ku ruhande, kubera kera ko bawukoreshaga imirya y'ibikanu by'inka babohagamo akaziriko bakabanga, ubu kubera ko batabibona ukoresheje umukwege n'igicuma ikibanyweragamo amarwa kera, nuko ukashyiramo ugacuranga n'uduti. Sakarate kwasa tisezera inkomane ate nkunda rugango badahiga ate nkondo wasezeye inkomane nakabwana k'iminsi yo batinya akagerayo mu bisikanya muraza atabanyira ntwari ku rugezi ate nkondo wagaraguye basebya. Hayibamba nanone yemwe bahungu muri hano, mbese abakobwa muri hano, nimukunda abahungu nimukunda abakobwa. Sagihobo ubwo yararetse yagiye muhanga, yaragiye kwa mugore, ntimurahoga mugore, ntimurahoga mugabo, nturarara he mugabo, ndate ndarara ku buriri, uwe hari abana, turarara tubyigana, ndabaryamira neza, bananjye narabyaye. Biratinda birahama mvanya mugore arabyumva ndetse yitera ku buriri, bisamana arabyumva ndetse yitera ku buriri, amukora mu ruhanga mvanya mugore ntiyihinda, amukora mu gituza mvanya mugore ntiyihinda, ndetse amukora ku mukondo nyamugore ntiyihinda, amukora ku bukobwa ndetse amasimba arayahamya. Ati witwa nde mugabo, ndati ngo nitwa Bisomane, mva byasonga mba nkuroga, nyamushobora n'ibishinza, nkunda ibishinza amabere, bitayashinze nkabireka tumva ryangombe ribanda. N'indingiti nayo ya vuba yaje mu Rwanda ituruka inyuze ruguru ya muri Uganda, nicyo ituruka muri Uganda, nicyo ituma abari ya ruguru aribo bakunze kuyikina. Njye nitwa Ayirwanda Godifiridi wa Kayugi ka Mpuga ya Mbonankira ya Gahera ka Mibambwe wa Yuhi. Iyi ni ikembe nabyirutse nsanga iwacu barikoresha, aho basezeye nanjye nkomeza kurikoresha. Ibintu bigize ikembe bigizwe, urabona kino ni igiti nyine kibazwa mu giti bita umwungwe, kuko umwungwe niwo utuma nyine bishobora kugira ijwi rivuga neza. Rikaba rigizwe n'iyi mirya mubona, iyi ngiyi nyine ni ukuvuga ngo iyo ukozeho nyine ibidonda bifite amajwi agenda anyuranye anyuranye. Rikaba rikozwe n'uyu musego urabona nyine utu tugera kugira ngo ubone ukuntu bikiranye binagera amajwi atubutse. Hano hari aha ngaha ni nka mikoro mbiri, niho ijwi risohokera rikarangurura kimwe na hano. Ikembe rero rikaba rigizwe n'ibyo bintu uko ubibona gutya. Nyangabirama yewe Nyangabirama, Nyangabirama yandu wabahangama, Nyangabirama yandu bamuhaye, Nyangabirama yabantu mukunzi. Naragukunze Nyangabirama, naragukunze mbura aho nguhera, naraguhereye hariya ku mashuri abanza, ku mashuri habaye abo bana bakavuga menshi. Nyangabirama yewe Nyangabirama, Nyangabirama nyakumpemukira, dore ejo bundi waraje ndaguha, kandi na buriya waraje ndaguha, none zana ikota twunga umugongo, zana isenge twunga amatako. Ese nigire nte shenge nigire nte, nigire nte nyiramafaranga, dore abandi bakorera gutaha, nawe yewe mbaye muraya, dore ngize ikote ndishingira ibyeri, ngize inkweto ndishingira urwagwa, none nigire nte nyiramafaranga. Rekubone shenge rekubone, rekubone Nyangabirama, rekubone nyakumpemukira, rekubone intabe zirabona, rekubone intabe zirabona. Nyangabirama, Nyangabirama, Nyangabirama nyakumpemukira, mfashe umwana Nyangabirama, mfashe umwana nkorera ifaranga, ifaranga twigiye mu cyaro, dore no mu cyari ntirimira hariya n'aha. Uwo muzika rero wari ufite uruhare no mu mihango nko ku bantu, si ugutandukira, ariko ibyo byo gusabana no kwishima ugasa n'uwibagiwe ibibazo byagaragariraga muri ibyo byo kubandwa, kuko iyo inzogera yavugaga n'ibiki na muzika yayo ubwayo n'injyana n'ibiki byose byari ibindi. Muri ibyo mu bicurangisho mba navuze banavuze banongeyeho nako navuze banongeyeho ikinyuguri. Iyi ikaba ari inzogera mu mandwa niyo yakoreshaga kera. Umwana iyo yazereraga akaba icyohe akazerera, Umubyeyi we yajyaga ahantu baragura mu bapfumu, akababaza ati umwana wanjye ko yazerereye abaye icyohe nzabigenze nte? Umupfumu nawe akamusobanurira ati genda uzamubandishe. Kubandisha byakorwaga n'inzogera, bigakorwa n'ikinyuguru. Yarangiza bakamuzana, bagafata imbehe y'inyarwanda bagashyiramo ingwa bakayitoba, bagafata ububabi bw'umuko, bagafata ubw'umukunde, bagafata byose bagashyira, bakahambira, bagashyira kuri iyo mbehe mu ngwa, bakajya bayitora bayishyira kuri wa mwana ngo baramubandishije. Barangiza bagafata binego bakamushyira ku bikingi by'amarembo, bakamuha icumu ngo yimire ibiza kuza. Nuko bagatangira bakanywa inzoga, bakabaga, bakanywa, bakamubandisha. Barangiza imbyino bateraga baravugaga ngo imbyino bateraga baravugaga ngo ye bisunziwe byasubangange, ye bisunziwe ijya kuganga, ye bisunziwe iganga igaramye, ye bisunziwe ngo tiririri. Ubwo cya kindi nacyo kikaba kiri ngo baba ndi rukaraba nkaba ndi rutukuza mbuga ndi nkuba nyirazaza mushayisha, n'icuma rigira ubwo imandwa bakaba barabanza. Kubandwa byabaga bivamo umuntu wafashwe n'intezi, umuntu akaza w'umupfumu akamubwira ati uyu munsi uzaterwa, nudakora ibi ngo ubandwe amabanda abajura bazakutera bakwica. Bikavamo n'umuntu wasarishije umuntu mu muryango, umupfumu akaza ari we muraguzi ati numubandisha zikanasubiraho umwana wawe azagaruka asubire mu murongo. Ati hari umuzimu wapfuye kera mu bwoko bwe wamuteye. Ubwo rero bagahamagara bakabandwa, kuko babandwa ukabona wa muntu agarutse mu murongo arakize. Abahigi bari amagoyi, ubwoko bw'amahigi, ubwoko amagoyi ni ukuvuga amahigi indirimbo baririmba bahiga bifashishije bakoresheje nk'inshundura, ibiboshye nk'inshundura, batega inyamaswa ikaza ikagwamo, bakabyita ikigoyi, ibigoyi. Noneho amahigi bakayita amagoyi. Amahigi yavugirwaga mu rufunzo bahiga, kwasira bakasira bacyuye inyamaswa. Amahigi ni ukurakaza imbwa no kugira ngo wasire abo utururiyeho bishime, mbese abo usanze. Bakavuza inzogera rubaguracumu, ubwo ni uguhiga, batangiye guhiga rubaguracumu ruseke rusenye intambara myambi iragera ku ngabo bitihinze mugurwa nyambo w'ikabungo. Biragwa bitege miseri ya rusengo, biragwa biterwa isengeri inzogera imisega y'isengeri inkoni yose kanyamanza irahinda mu ry'abaremangabo. Iyo ni intamu y'amanyonga, dore ko yanigiye umugamu rya muganyi, umugabo ari mugambi udakuka ku ngeri, agarasa agatare k'intanage. N'ibikoko se mugabo, n'ibikoko se mugabo wimanye hano inkomere, dore ko wanigiye umugamu rya muganyi, umugabo ari mugambi udakuka. Ubwo rero umwasiro nawe ukaba ndende rwabirima bitiheze umugurwa nyambo, umuradayi wagaza intambara, dore ko witeye igikogori cya murinja, wishe rutagataga izaba zahakwiriye ibigunda, umuradayi we ukaba umwasiro rero ushoza byose umaze kugera aho ugeze ibwami. Hakabaho n'indirimbo z'injyana yisanzuye, indirimbo ubwazo zirimo izerekeye inka. Ndavuga indirimbo z'inka nuko benshi bakunze kuvuga ngo ni amahamba, ngo ni amahamba. Indirimbo z'inka ziri kwinshi, zirimo n'amahamba, zikaba zerekeye ku nka gusa. Ni ubwoko bw'indirimbo z'inka. Ni ngombwa kubitandukanya rero. Amahamba ni ubwoko bw'indirimbo z'inka, kimwe n'uko hariho abavuga amazina y'inka ngo ni poezi pastorale. Ntabwo ari byo, kuko bya bindi batamba bavuga inka gusa cyangwa baririmba ubundi bwoko, nabyo birimo. Poésie cyangwa ubusizi, birimo ubusizi. Mu ndirimbo za zindi zisanzwe z'inka harimo ubusizi, harimo poésie. Ntabwo Ntabwo harimo poésie. Ntabwo rero amazina y'inka ari poésie, ni ishami rya poésie. Reka mbabwire amazina yazo cyane. Ngiye kwinjira mu nyambo, mboneye ninjire mu mahamba. Mbega isugi we! Isugi yabyaye rusugira, mbonye isagambye nyita inkusi. Za bihembe by'ibidudu, za bizuru by'ibivuba, zirabyara nanjye ngaheka. Bahamagaje abazi kwita amazina y'inka ngo baze duhurire mu rukari cyane munsi izuba gikendakenda. Ababyeyi berekeye amaziko, amariza y'inka atanguranwa gutaha. Haje umucankamba wa rukatsa, haza umucabagome wa rugomera, haza umutikura-ntambara wa rucuranya, haza imanzi yo mu bataganya bagira n'abagenge bafata intwaro. Mpumuro atanga inama ati: "Mugere n'umubega wo kwa Makara, mubwire abashize irungu, maze duhurire mu gikari, duhurire mu rukari, tujye kwita amazina y'inka." Maze hasa abasinga n'abagerangabo, kibika ivange cyo mu Bagesera, haza Gisinde na Nyakibanda na Rucyaba na Nyarutsobe n'Abashakamba n'Abasharangabo n'Abahindiro n'Abagenzi n'abandi ntabasha kurondora. Dutangira bugorobye cyane munsi kizuba gikendakenda, ababyeyi berekeye amaziko, duhangana inkera, ijoro rirakura, igicugu gicagase, turajorwa, umuseke utambitse turasohoka. Maze umwanya wa mbere ndawugabana, nsohoka nitwa Ruhare rwa Shema, ngo ntibituguye hejuru byo kuturusha. Burya uvuga amazina y'inka udashakisha, ko iryo ari impano wahawe na nyir'ibiremwa. Nanjye nkomeza kogeza Rudahinyuka, Ruhana Mirinda, ziha ubukombe Sendashonga, ziha Rusugira, araziheta Nturo wa nyiri imigabo, Murindi uraryana muri Nyaruguru, zijya gusezera Semugeshi, ati rukaranganya ingabo neza, amahembe zirakinga mu bwa Karinda. Nawe akomeza kuzimura bugorobye. Abanyabuganza bazana no kuzira, abanyamutara bazana no kuzitaka mu kari, bazibonye bazita ibikaka, bati: "Ntitwataha nk'abanyamahanga tutazisigiye amahamba." Nibwo twese rurarwa nawe za rudakomerwa yakomeje. Iyo bavuga imyato ni umugeni wa Ndahiro, ntiburiza imano y'izigicebe, ntiyakora inyana igicuri nk'abayicumuriye. Dore abakobwa zabagize umurimbo, abahungu zibagira imitako, abatambuzi bagira imitari, zikarara ku iriba, nanjye nkarara ku myugariro. Ndarikunda ko zikamwa n'abana, igicuku cyari imana zikazagomba abagabo. Ab'igisaka bazisanganiza ibisabo, zihabwa impundu na mpeza mihogo, baziha igicaniro, zirataha. Mugabo ihaza muganira kina zanze uwo mugajyo, zibwira uwo mugabo ngo nimukabukire izo nyange zisanga inyambi Nyanza, aho inyana zishyamba mu ngoro ya nyiri ingoma, amahembe akazarinda ameneka iraro. Ibyo birarashyamba bitaraza amata umushumba, aho abana basoma inshyushyu itagira inshyuro, bagasoma amata akuzura amatama. Ngo ibyo nimubyihorera, ayo mateka tuzayabaza Mucocora, asobanurwa na Nyarubisabu. Nisanze ndimo basanga kwa Bakazindu na Nyamuberwa, aho amashasha akirana ntarwane, imfizi zikivugira kuvusha kwa nyina inzara mu bantu, abisaba byirirwa binihira bigacurwa n'abarambije, abarambiwe bagataha. Ndazizi mu mpinga ya Bugoyi, mu mataba ya Buhoma, mu marembo ya Mutura, niho zasanze umugoma wambaye umugoma, iri mutera mu musozi soni ziramukora, amaraso akwira igisiza, izuba ry'agasusuruko rivuye ntirya mu maribeho imbere. Abagabo ikomeza kumutwara ku isonga, rimucinya rimucikira mira, ritera ntiryatiganda, rikabuye ntiryatingusha, imituku n'imitumbi bitinda mu iteme, inkoro n'inkongoro zihaga amafunguro, ibikona bihaca ikiraro kugira ngo bikomeze birere iyo nkaba. Iyo nkakika w'imenege yaje gutaha kuri Ndoranye, hahandi rugera amanywa yubatse urugerero, mu mirambi itarambirana, mu mataba adahezwa amaso, mu rwogerezo rw'ibyansi, mu rukiniro rw'inshuke kwa se wa Diyonizi, aho zitaha zikavumera akaziha impundu, burumbuka akaziha igicaniro, kari iwabo kamenda agatega umubiri, ati zimbyire ntizikanga ikinyago. Naho nawe umunyage sinashakira indamu mu ndagu nka bya bisambo byo bisahiranda, aho indangamirwa yarandemeye ishyo mu ishyamba, ishyaka ryayo rikambyarira ishumba, ishusho yazo zinditse kuzasibangana mu isambu ya bene bigira Imana. Ndabarahiye, umushi yiringiye yibeshya, yiringira kuzazungura inkungu, ntiyarazi ko azakwitwa n'inkoya nkusi impinga ibyaye rwambabuka. Inka zisubira bene zo. Mwamfasha tukaririmba uruhebuza, tukabyina urushakamba, tugasekura umenesha, izuba rikibirindira mu bicu, tukiririmba rucure, nkazibaririmbira nta bigonya, twazihawe na nyir'ibiremwa. Murakagira inka bavana inshuti zanjye. Ibisigo ni ukurata umwami n'ingoma Karinga, no ni kurata umwami, kurata ubwami, kurata umwami, kurata ubwami mbere na mbere. Hakabaho udusigo dukeya tuvuga n'ibindi, bakavuga nk'inka, igisigizo cy'inka, cyangwa imibanire cyangwa iki. Ariko muri rusange ibisigo byari bigenewe umwami, ari we babituraga, kandi bikavuga umwami n'ingoma Karinga byombi. Nibyo noneho. Igisigo hari uburyo bagihimbaga, n'ubwo bagira iki, bikaba ibyo mu miryango. Akenshi uwo ufite impano akagihimba igisigo, inganzo ufite mu nganzo ye, style, inganzo nicyo bivuga aho ahimbira, bikanavuga imihimbire, iryo jambo inganzo. Nanjye nitwa Rugemintwaza Innocent, ndi uwa Ruzubukira rero wa Rwangoga. Rwangoga ni uwo Batsinda ba Muvunyi, yaringuye neza bangoganeye abagorozi hano Ikiruri iwacu mu Basizi. Uzabona riba rero n'abagorozi nibo basize ibisigo byinshi, ari byo tugenda twibuka, ari n'ibyo duheraho duhimba n'ibindi, nk'uko tuvuka kuri iyo nganzo y'Abasizi. Ageze hano rero asaba igikingi cy'inka, yahimbye avuze igisigo, yatuye igisigo ubwama amusaba ko inka zigira ishorera nibwire nyir'inka. Igisigo akakivuga atya rero: inka iyo zishokewe n'umugabo, inka iyo zishokewe n'umugabo ungana uwo ari mugoti mugorozi, ntagira mutima ari mukunzu umukoza kuhira. Burya iyo zishokewe n'intwari rero mu ntonde zabitete na bitondo baragutashya. None nibwire nyir'inka inkuru yankuye kwiba, none singipfuye ubwo nkwibwiye, yari inkuru mbarirano uroho rundwanira barakunyaka ngapfa. None urakishyuka twishime rero tugwabize amacumu yabanze ingoma zihawe imirishyo. Ubwo ni kirekire, ariko nkubwiye kimwe mu ijwi ryaturaga ibwami igisigo asaba igikingi. Buriya mu muryango bagira umutware w'umuryango yabagaho, bakagira umutware w'umuryango rero, hakagiramo n'umuhanga mu muryango umenya gufata no guhimba. Hanyuma bakicara hamwe icyitwa ku ntebe y'Abasizi, bazinukaga bajya hariya hejuru Gacurabwenge, bagashaka igisigo bazajya gutura ibwami, bagashaka igisigo bazatura rubanda, bagashaka igisigo bazatura imiryango yabo, kuko iwacu mu muryango umuntu yagiraga igisigo bamuhimbiye, bagiraga igisigo bamuhimbiye. Bagorozi yahimbye igisigo cyitwa iminsi myiza. Uburundi yagisiye Mutara na Mutaga barwaniye Nyaruguru, hari ahantu hari agasozi kitwa ka Nyirubuyenzi, hakaba na ka Mutara. Hanyuma babateye baraje bageze aha hafi Huye, banyaga inka z'Abanyarwanda barazitwara. Bukeye bagaruka kujya batera baturutse mu Rufunzo za Nyaruteja hepfo hariya hafi y'Uburundi, abantu baruzira hafi y'Uburundi. Bageze baricara, niho bahise banicara mutwicara hamwe twa Nyaruteja, ujya wumva bavuga ko nta Burundi buzatera u Rwanda, nta Rwanda ruzatera Burundi. Aho rero niho bateye baturutse Nyarufunzo, Abanyarwanda nabo barabiganzura, barabanyaga, babakomeretsa nk'abantu basuriye batishimye, kandi ubushize bari bishimye. Bahamagara bagoza ati ngwino uduhimbire igisigo cy'uyu munsi cy'ibi bintu byabaye. Abasizi rero bahimba igisigo cyitwa iminsi myiza. Bavuga yagituraga rero agira ati: iminsi myiza irasa, burya barasa naho ngohe ya kirari kiretsa mpunzi, nubwo uburanga bwiza bwabukagana rero bwatukura, abateye Nyarufunzo bakava i Rwanda. Ntaragasigara uw'imushonyi rushoza ngondo rwa nkoni, burya warwimikore aratubyutsa rubundura, nawe rubanda ze yumvira ati ko bakeye imihayo, burya niya Rubarasi ruhiga nkingi y'ingabo, ariko nkingi y'inka ya Nyangoma y'akazina shuro uru rugo rwagira umugabo. Ubu nta bikenya utavuye rero mu bukene, warwikorera aho narwinkonora agaheka. Icyo nicyo gisigo batuye bahita. Nta n'ubundi kurwana kongeye kubaho. Urumva ya minsi myiza, bamwe barishimye abandi nabo barishima, bicaye hasi bashanga ingabo ziriho zirabashiraho, niko kuzana urukundo. Rero Ibyivugo ni ingeri y'ubuvanganzo bunyarwanda nk'uko bivuze, ya kera cyane, wenda mbere y'amazina y'inka, kuko bavuga ko amazina y'inka yaba yaratangiye guhimbwa ku ngoma ya Gahindiro, ariko numva ibyivugo byarabayeho kuva intambara yabaho, kuko u Rwanda rwabayeho mu ntambara kuva kera. Nk'uko wabyumvise kari agasozi ka Gasabo naratunganyira ngo, ariko hanyuma urugendo rwagutse kubera iki? Intambara. Ahantu hose kwagura igihugu ni intambara, kurwana n'abagituye ukabigezayo igihugu ukakigarurira. Urumva u Rwanda rero rwabayeho mu ntambara, ku buryo ibyivugo byabayeho kuva kera, byaba bigamije gutera navuga umwete ingabo ku rugamba, kugira ngo zishobore guhangana n'ababisha. Jewe nitwa Mushabizi washize ubwoba sinshidikanya ku rugamba, umuheto ntuhara n'umuronko nawukuye mu batanaze nguhangana impambara mfoye ndaforora, numvise ko yenda nk'icyuma intugu nzongeramo umurego. Mukanze igitutu yiruka amasigamana, ibyo yarafite ndabitwata impuhwe n'inkubikubitana ubukana ya rukaraga ndekwera udasuzugurwa n'impunzi rwa Mpabuka, ndi impanzi y'urugamba. Nkaba Mushabizi wa Semba wa Sagatwa ya Murinda byuma ya Kabeba kabizoza bya biraduka bya Minyako. Noneho rero mu buvanganzo mpitamo kwandika ku kivugo, kuko nta wundi wari warabyanditse, urumva nta wundi wari byanditse, ariko kugira ngo, kuko urumva ni umuco wa kera w'Abanyarwanda, kugira ngo bawumenye, nicyo ubushakashatsi buba bugamije, kumenyekanisha ibintu. Aha rero byari umuco w'Abanyarwanda, aha rero byari mu buvanganzo. Hanyuma rero mu buvanganzo hariho ibyivugo, amazina y'inka, ubusizi, bashyiramo n'inanga. Mbese ubu ngubu ubuvanganzo ni inganzo, naho umuntu akura ubuhanga bwo guhanga, inganzo yabaga ari ahantu umusizi ahantu yiherera kugira ngo ahimbe. Noneho rero mu buvanganzo rero hari cyane cyane ni ibisigo, ibyivugo n'amazina y'inka.